ko ujya gushengerera ugashengerera iby'abandi, kubera ko Nyagasani akwereka ibyawe ukabyirengagiza ukareba iby'abandi. Abenshi dukunda guhunga umusaraba tukajya inyuma yawo kugira ngo umusaraba utaturemerera. Amaherezo ubyanga ubyemera, umusaraba wawe uragutegereje, uzahura nawo. Tangira wige uburyo uzawakira, tangira wige uburyo uzibera igisubizo mbere y'uko usaba abandi inkunga y'isengesho, inkunga y'ibitekerezo. Ugasanga umuntu arigaramiye ngo munsabire, ntiyagiye no mu misa ngo natwe mutuzirikane mudusabire. Ngewe nigiriye mu misa, nigiriyeyo ngiye gutakambira Imana yanjye, nawe ngwino nibura niduhura dushengerera, nibura umazavuga ati Nyagasani uriya muntu nawe aragukeneye, nanjye ndagukeneye. Igisubizo agushakaho ukimuhe, nanjye umpe igisubizo kinkwiriye. Nyagasani Yezu aradukunda, Nyagasani Yezu adufiteho umugambi, Nyagasani Yezu adushakaho icy'ingenzi mu buzima bwacu. Twaramukurikiye, ntabwo tuzaruhira ubusa. Twaramukurikiye, ntabwo tuzataha amaramasa. Mwumvishe uwasenze agira ati Nyagasani ngende umunyabyaha, ngewe ndiyizi mbabarira. Twese turi abanyabyaha, nta mutagatifu uturimo, ariko twese duharanira ubutagatifu. Isengesho no kuba indahemuka ni indatana. Kenshi twibera mu isengesho gusa, ariko ugasanga hanze turi inkundamugayo. Ugasanga hanze inteko z'abaneguranyi ni twebwe tuzicayemo. Uyu munsi ugeze aho bari kuvuga ibyawe, aho bari kukunegura, umanza wajya mu kagozi iyawe. Dusabe Nyagasani kugira ngo muri aka kanya atubabarire ibyaha byacu, dutangire bundi bushya. Dusabe Nyagasani muri aka kanya kugira ngo yibagirwe ibyaha byacu, ibyaha twakoze, dutangire bundi bushya. Nubwo tureba tugacumura, nubwo tuvuga tugacumura, nubwo dutekereza tugacumura, ariko tubwire Nyagasani Yezu muri aka kanya arimo imitima yacu bundi bushya. Bya bindi twangirije mu ngo zacu kandi turi abantu basenga, tugende tubisane. Ba bantu twabujije amahoro kandi dusenga, uyu munsi tugende tubahe amahoro. Ba bandi badukeneye bakatubura, nabo twemerere Nyagasani Yezu ko uyu munsi wa none bagiye kutubona, kandi bakatubona turi abantu baharanira ubutungane. Kristo Yezu akuzwe. Uyu munsi twatangiye tuvuga ngo isengesho, isengesho. None wowe icy'ingenzi mu isengesho ni ikihe? Tugiye kugira umwanya, tugeze ku musozi, ariko tugiye kugira umwanya w'iminota nk'itanu cyangwa itandatu cyangwa irindwi, twige gushengera nibura. Tudashengerera iby'abandi, ushengerere ibyawe. Niturangiza gushengera washengereye ibyawe, wabonye aho waguye, wabonye aho wahagamye, moderateri w'isengesho hari igice aratwinjizamo. Amen.